Oh mana we, urakomeye. Oh mana we, urakomeye. Urakomeye. Hey, habari. Hey, umezute? Hey, na mimi niko sawa. Nta kibazo rwose meze neza. Ariko imvura igiye kugwa. Nta kibazo hagere mu kanya. Mwebwe ntabwo imvura irimo kugwa? Sha, twebwe niba imvura irimo iragwa. Sawa. Ariko ntutinde. Nkuko wari wambwiye nyine ubanguke. Sha. Umuntu narongora umugeni akaryamana nawe akamwanga akamurega ibiteye isoni akamwita izina ribi ati narongoye uyu mugeni mwegereye nsanga atagira ikimenyetso cyerekana ko ari umwari maze se na nyina kugakatinzira mwongere muhamagare nshaka kwigira ku isuku. Kingura ntihakinze. Ni karibu. Lisa. Habari zako? Nzuri sana Lucy. Karibu sana. Nafurahi mama. Ariko Lucy, uziko utazi kuvuga n'ikinyarwanda? Nari ndimo kumva navuga kuri telefone nkumva naseka. Ikinyarwanda ni ururimi rukomeye rwose mana. Nje ndago nkivuga neza cyane. Uziko ndakivuga nkumva mfite n'isoni. Ndago meze iwacu ndago twavukiye mu Rwanda. Kubera ndawenda guzi neza Igiswahili. Buriya nyine ndajya ngerageza nyine nawe uzojuranyigisha nyine kuvuga neza Ikinyarwanda. Se mama nzakwigisha nyine anti none si kumvaga nawe uravuga Igiswahili nyine ico Giswahili se ndaguze ahantu wagikuye ndaguze nyine ngo ibihugu byose byinji muri minsi biravuga Igiswahili. Sha nyine Igiswahili cyanjye rero nyine kera najyaga nyumva ababyeyi banjye baganira nkabatega amatwi nyine nkakuraho duke kindi nkagenda nturabura nyine kwa kundi umuntu abayumva abantu baganira nyine nuko nyine nagiye nkimenya nyine n'icyatura turye. Ariko ni byiza uri umuhanga cyane. Utoraguraga Igiswahili mpaka ukavuga Igiswahili kingana kuriya. Umuhanga ni ukuri. Niyo mpamvu ngukundaga anti ndagukundaga cyane. Erega barambwiraga ngo turasa. I love you auntie. Charles nanjye ndagukunda cyane pe.
ndi kubonaga wowe urasomaga ibayibuli ariko ni byizaga gusomaga bibiliya nanjye nja ndayisomaga hano muri telefone yanjye. Njyewe rero nkunda gusoma bibiliya cyane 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 ibintu byose nyine ibintu biri muri bibiliya mba mbibona mba mbisoma bijyanye n'ubuzima bwa hano bisanzwe. Nkunda cyane gusoma bibiliya pe. Mva ahubwo twaganiriye byinshi nibagirwa kukwakira. Muzimana ikize icyo kunyakiriza ndumvaga ndacu nshaka ndakintu nshaka ni ukuri ndashaka kuvugana nawe byonyine. Nicyo kintu ni ukuri nkize imbere. Iyo ngize ibintu byinshi mu nda yanjye haratumbaga hagatumbaga none se sha nta kibazo nyine ubwo ndumva bitoroshye byo mu nda yawe. None se mbwira cyagiye ko twatandukanye dutinze nyine ntabwo bagutunganyije kumvaga baguhamagara cyane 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 wagira ngo uruhinja nyine nageze mu rugo umukecuru nyine aravuga arasakuza aranduga koko ngo barandirode nyine ngo babashakaga abantu bataha kare ariko nyine ndakibazo ndagana natinze cyane. Imana ishimwe pe. None se Rusi wambwije ukuri ko kutambeshye buriya koko Bosco nize neza mwashwanye burundu nta nubwo nshaka no kumva byibuze n'ikimuvamo n'iki ngo n'umujura. Ariko nyine njyewe sinzi impamvu ukomeje cyane kunshiramo ibibazo bya Bosco. Ubundi Bosco ni mukuru ni bavuga mbiki ni umuvandimwe wawe niki. Njyewe bambwiye ko sinzi n'ukuntu Bosco ni umujura ni muyizi kabisa. Sitaki kusikia maneno ya yule Bosco. Je ni kibandi kila kigabo uri kumva hajya umuntu kubona ndi nagumiwe oya nje nari naragukunze cyane ariko nukomeza kumbwira ibintu bya Bosco nje ndukuri nzokureka ego tumiye koko nyabara kuroza isi gusa utumye nyine mvuga nabi kubera nyine kiriya kigabo imbari kisori ahubwo nyine tanti ni ukuri numvaga nshakaga kuza no kwibera hano ego ni ukuri nakubonye ga nje mbona nyine umumama wa anti mwiza nyine numvaga nshatse kuza kwibera hano nyine mamanje nyine agiye kuja Tanzania nyine gusubira imuhira. Ngo Tanzania jewe rero numva kuvuga igiswahili nkagira ngo iwanyu ni muri Kenya. Nyine iyo ngiyo Kenya niho batuvyariga ariko nyine hariya nyine Tanzania niho nyine mama avukaga. Ubu rero njewe nyine ngo papa wanje nyine ni naha mu Rwanda ariko nyine twaramubuze. Ubwo rero ashaka nyine kubanza nyine gushoka jiri ya Tanzania nyine byagenda neza nyine kazamusanga nyine wumva bicumbi ego kumasha ndumva bikomeye. Jewe ntangije gukora siporo cyo sinzi ahantu kiri uze ngihamagare hagama inite kanjye kari gushiraga